Kubera ukwangara uzajya uhora ukoropa aha ngaha n'inzu zose. Reba isaha uba ukoropa yari kubuza. Ariko ukora ibyakanga. Ngo mpamvu byakanga se? Reba ino mbuga kuntu yose mba nayigize. Nawe igihe namuhereye amafaranga yanjye, nkeneye kugira ngo anyishyure, bitabaye ibyo twaba babiri pe. Tinda kumfata baranyishyura di. Nayikubuye. N'abana byose barabikora. Mu nganda beretse papaze sha, urwo rutwara rumena wirirwa uzerera, nirirwa ntetse ikigoryi gusa. Papa, bari kuguhamagara. Baraguhamagara, tebuka, tebuka, tebuka. Ni wa muntu undi mideli, reka nze mubeshye tu, kanze mubeshye na twirirwa turya ubusa ngo wagiyemo amadeni, usanga aho tuzi aho yagiye. Amafaranga yanjye ntayakeneye. Iyi nzara ya korona urabona umuntu yayikira gute? Nkeneye ibyo 20,000 naguhaye, nayaguhaye ku neza, nta nama mbanje kugisha umuntu. Iyi nimero muhamagaye iri mu kato, muzongere nyuma kararangiye.